umurongo TV wabazanya makuru y'ukuri acukumbuye kandi yizewe murakaza neza muri sanga mu murongo TV twabaye imana dusenge uwiteka mana ishobora byose werurema waturemye ukaduha igihugu cyiza igihugu kifite abayobozi beza ukaduha umutekano igihugu cyacu ukagisiga kakinogereza niwe waremye udusozi imisozi miremire imyonga n'amataba iki gihugu ugiha gukomera ugiha abaturage babahanga bazubwenge ariko mana nyagasani dufite ikintu cyatugoye gusubira mu gikombe cy'Afrika iyi baro turayikirigita imari yaratunaniye turakina bikanga kwishyira mu izamu dushaka kujya muri kani umutima ukabishaka ariko mu bikorwa bikatunanira nkuko agabije Dawidi Goliyati tugabize Ben uyu munsi wa none turakwinginze mana nyagasani tanga ibyishimo mu Rwanda ndetse n'abanyarwanda ongera kuduha kwishima no guseka ongera kudusubiza mu gikombe cy'Afrika turakwinginze turatakamye ngo ibyaha twakoze n'iby'ibisekuruza byabanje byakoze byaba bituzanaho imikasiro kugira ngo Beni dutsinde ubitubabarire udusige umugisha wawe udusiga amavuta uduha imbaraga shyira muri kagera ibitego shyira muri rubanguka kurekipera shyira mu muzamu fiacre gukuramo imipira shyira muri Carlos ubwenge buvi wawe mutoza nyimace shyira muri stade imbaraga Beni hagere icanganyikirwe ibintu biyobere ikubwe n'ikintu cy'ubwoba itangatangwe n'ikintu cy'intege nke twe gutwuzuzamo imbaraga uduhe gutsinda uyu mukino tubashe kugera ku mwanya wa kabiri uzanaduye kugera mu gikombe cy'Afrika dutsinda Mozambique tubigusabye tubyizeye kubikora kandi kushobora byose mu izina ryawe Amen. Umurongo TV wabazanya makuru y'ukuri acukumbuye kandi yizewe murakaza neza muri sanga mu Murongo TV.